ibintu byagutontomeye ibintu byaguhahamuye izimbaraga z'Imana zikiza muri wowe uyu mwanya nibitege imirizo haleluya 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 Imana niguha imbaraga zigenda hejuru y'ibyiyita ko bifite imbaraga abantu babyumvishe mutere haleluya Imana iguha imbaraga ziri hejuru y'ibyiyita ibinyembaraga Muroza akavuga ati ntuzigera ubya guhera uyu mwanya ugiye kubyara umuroza atimutse kandi adapfuye kugira ngo talazoneta haleluya kugira ngo imbaraga zima sigaraga banyamasengesho nimugasenge nabi uyu muroza apfe oya ntapfe mwimusabira nabi ndabinginze aba barozi mbasabiye imbabazi mwibasabira gupfa nimubasabire kwimuka ahubwo nibaroge mu gitondo baroge ku manywa bavuga kutazabyara indu yitwite bahari ubyuka umusuhuza uti mwaramutse neza abibone mucaho mu gitondo ugiye kwa muganga ugiye kumuhima kubya mugati mwaramutse mu maruna rero ubwo turagiye itariki bampaye ni iyingiyi n'ukuri tugiye kuzana umwana uzumukikiye umugore ngo Imana yigaragaje twabonye amaboko y'ima umunyureho umusuhuze azavuga imbaraga sima Nari muragira ngo izi mbaraga z'Imana zikore reka zikore uyu murozi yihane amenye ko hejuru y'imbaraga ze hari imbaraga z'Imana mureka zikore abacuragura bamenye ko hejuru yo gucuragura hari igisirimba kimanura amavuta y'ima dukomere Imana amashyi tuyishimire Mani koze imirimo ikomeye abari maso mwayibonye kandi mwayumvise izina ry'Imana rihabwa icyubahiro narivuze ngo izina ry'Imana ni rihabwa icyubahiro reka dusome ijambo ry'Imana akunda nezerewe duhereze Imana icyubahiro duhereze Imana icyubahiro oh haleluya haleluya mutima wanjye uranezerewe amazina njye nitwa Valentine Mukarukundo ndi umubyeyi ndubatse mfite umugabo n'abana Imana ihimbazwe munyemerere mbaho ikaze nanjye muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana dusangira amagambo Imana yampaye ibyakozwe n'intumwa igice ni cya mbere dusoma urongo 8 Imana ikoze ibintu bikomeye mu bugingo bwacu ibyakozwe n'intumwa igice ni cya mbere dusome umurongo 8 twagire twihuse haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga mwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi munyemere dusubire mu uyu murongo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzabagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugera ku mpera y'isi Imana ishimwe ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ni cya 20 Yohana igice cya 20 subira inyuma gatoya uvuye aho twasomaga rwose Yohana igice cya 20 turasoma umurongo wa 19 tugeze ku murongo wa 23 ubutumwa bwiza Yohana yanditse turasoma igice cyaho cya 20 murongo turasoma umurongo wa 19 tugeze ku murongo wa 23 abahageze tuvuge ngo amen Nuko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere minsi 7 abigishwa bari bateraniye mu nzu inzugi zikinze kuko batinyaga abayuda Yesu araza ahagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe Abigishwa babonye umwami baranezerwa. Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe. Uko data yantumye niko nanjye mbatumye. Amaze kuvuga atyo abahumekeraho ati nimwakire umwuka wera.
abo muzababarira ibyaha bose bazaba babibabariwe abo mutazababarira bose abo mutazabibabarira bose bazaba batababariwe munyemere dusome igitabo cy'abacamanza paji ya 248 turasoma abacamanza igice cya 15 turasoma umurongo wa 11 tugeze ku murongo wa 15 hanyuma dusimbuke dusome igice cya 16 turasoma umurongo wa 5 tugeze ku murongo wa 7 ndaje ngenda mbabwira imirongo dusoma kuko ndaje nsimbuka kugira ngo dukoreshe umwanya dufite neza kandi mbabwire ibyo nange umwuka yampaye kubabwira abacamanza igice cya 15 dusome duhere ku murongo wa 11 namagambo maremare ndagira ngo tugere twihuse dusome mu izina rya Yesu Nuko abayuda ibihumbi bitatu bahera ko baramanuka basanga Samusoni muri yasenga y'igitare cya Etamu baramubaza bati mbese ntuziko abafilisitiya badutwara ibyo wadukoreye ni ibiki arabasubiza ati nkuko bankoreye nanjye niko nabakoreye baramubwira bati tumanuwe no kukuboha ngo tugutange mu maboko y'abafilisitiya Samusoni arababwira ati nimundahire yuko ubwanyu mutari bunsumire baramusubiza bati oya ahubwo turakuboha tukudadire tugire gute tukudadire tubagushire ariko nukuri ntituri bukwice bamubohesha imigozi mishya ibiri baramuzamukana bamukuye muri icyo gitare ageze irehi abafilisitiya bamusanganiza urusaku maze umwuka w'Uwiteka muzaho cyane migozi yari mudadiye amaboko ihinduka nk'imigwegwe ishiririye ibimuhambiriye biradohoka bimuva mu maboko nuko abona igufwa ry'umusaya w'indogobe ararisingira aryicisha abantu igihumbi imana ihimbazwe igice cya 16 rero turasoma duhereye ku murongo wa 5 abatware b'abafilisitiya basanga uwo mugore wo ni Delila abatware b'abafilisitiya basanga uwo mugore baramubwira bati umuhenda ubwenge ugira ute umuhenda ubwenge umenya ko imbaraga ze nyinshi ziva tumenye uburyo twamushobora tukamuboha tukamucogoza umuntu wese muri twe azaguha ibice by'ifeza igihumbi n'ijana reka nsubire mu murongo abatware b'abafilisitiya basanga uwo mugore baramubwira bati umuhenda ubwenge umenya aho imbaraga ze nyinshi ziva tumenye uburyo twamushobora tukamuboha tukamucogoza umuntu wese muri twe azaguha ibice by'ifeza igihumbi n'ijana Nuko Delila abaza Samusoni ati ndakwinginze mbwira aho imbaraga zawe nyinshi ziva nicyakuboha ugashoboka Samusoni aramusubiza ati bambohesha isura imbisindwe zitaruma nacogora nkamera nk'abandi Hanyuma abatware b'Abafilisitiya bazanira uwo mugore isura imbisindwe zitaruma arazimubohesha kandi umugore yari afite abantu amwubikiriye mu mwinjiro nuko aramubwira ati wapfa Samusoni abafilisitiya baragusumiye Samusoni acagagura izo suri nk'uko utugozi tw'imigwegwe ducika iyo tugeze mu muriro nuko imbaraga ze ntizamenyekana Delila abwira Samusoni ati dore wampemukiye kandi wambeshye none ndakwinginze umbwire icyabasha kukuboha Dusimbuke dusome umurongo wa 15. Delila aramubwira ati wakagize ngo urankunda kandi tudahuje umutima. Mpemukiye gatatu utambwiraho imbaraga zawe nyinshi ziva. Umurongo wa 16. Ariko kuko yamushimikiriye iyo minsi yose akamubaza amuhata amurembeje nk'uwenda gupfa nuko amubwira ibyari mu mutima we byose aramubwira ati nta cyuma cyogosha kigeze kunyura ku mutwe
kuko nabaye umunaziri w'Imana uhereye nkiva mu nda ya mama. Nakogoshwa, mbaraga zanjye zanshiramo, ngacogora, nkamera nk'abandi. Murongo wa 18 nuko Delila abonye ko amubwiye ibyo ari mutima we byose atuma ku batware b'Abafilisitiya ngo nimuzamuke iyo nkubwe gusa kuko yambwiye ibyo ari mutima we byose. Nuko batware b'Abafilisitiya bamusanga aho ari bazanye za feza, ahera ko musinziriza ku bibero maze amagaza umuntu kumwogosha imigabane irindwi y'umusatsi, ahera ko aramushinyagurira imbaraga ze zimuvamo, maze aramubwira ati wapfa Samusoni Abafilisitiya baragusumiye. Arakanguka yibwira ko yisokera nk'ubundi akikunkumura, ariko yari atarazi ko Uwiteka yamuretse. Murongo wa 28 dusoreze ku murongo wa 28. Nuko Samusoni atakambira Uwiteka aravuga ati Uwiteka Mana ndakwinginze nyibuka, ndakwinginze mpa imbaraga aka kanya gusa Mana kugira ngo mporere amaso yanjye yombi Abafilisitiya. Mana itugirire neza. Dusomye amagambo maremare kandi nshaka kuvuga mu gihe gitoya, kandi nizera neza ko umwuka wera w'Imana ari buze kumfasha. Ndagira ngo duhurize hamwe iki cyifuzo tumaze gusenga, ariko kandi kuko uyu munsi ari umunsi w'amasengesho, ndagira ngo kandi dukomeze gusenga. Ndagira ngo dukomeze dusenge. Nari mvuze ngo ndagira ngo dukomeze dusenge, dukomeze dusabe Imana. Tugiye kubwira Imana iduhe imbaraga, izi mbaraga z'umwuka wera. Yabivuze, yanabitwemereye. Kandi ikintu Imana itwemereye ni ikintu cy'agaciro, ni ikintu yabivuze mwene data Batista, ni ikintu gifite agaciro kurenza amafaranga, kurenza ibiryo abantu bashonje baza basaba, kurenza amazu, kurenza amamodoka. Izi mbaraga z'Imana cyangwa se imbaraga z'umwuka wera, nukuri ndifuza ko umuntu wese waje ahangaho uyu munsi ndetse n'udukurikiye wese izi mbaraga zitahane za muri kiganzo byakire. Haleluya, haleluya. Izi mbaraga uzitahane. Mu isezerano rya kera ni imbaraga z'Imana cyangwa se ni umwuka w'Imana. Mu isezerano rishya ni umwuka wera. Ubwo mvuze bikeya kuko ntago nshaka kwinjira mu busobanuro bwabyo cyane, ndashaka kuvuga icyo Imana yambwiye kukubwira. Ndagira ngo dusabe imbaraga zidushoboza gukora umurimo w'Imana. Imbaraga ikimagaritse aka kanya. Imana iduha imbaraga zidushoboza gukorera Imana, zidushoboza gukora imirimo y'Imana. Abasenga bafite izi mbaraga, kuko muzahura n'abatewe n'abadayimoni, muzahura n'abafite imbaraga z'imyuka mibi. Birakenewe ko tuba dufite izi mbaraga z'Imana zidushobaza gukora uyu murimo, tukirukana abadayimoni bakava mu bantu, tugasengera abarwayi bagakira, ariko turimo imbaraga z'Imana. Haleluya, haleluya. Abavuga butumwa tukavuga ubutumwa tukabwiriza, ariko izi mbaraga z'Imana tuzifite. Kubera yuko ibi dukora cyangwa se uyu murimo utandukanye cyane n'ibyo twakwiga mu ishuri. Tandukanye n'ibyo twakwiga mu ishuri. Niyo mpamvu muzasanga umuntu wize azi icyongereza neza, azi igifaransa neza, ariko wahagarara ahangaha wasoma ngo sobanura ibi bintu tumaze gusoma, akareba hasi ubwoba bukamwica, akabira ibyuya, kuko ibi bintu ntago bimenyerwa. Ntabwo ibi bintu ari ibintu bisanzwe, ntabwo ibintu bimenyerwa. Hari igihe umwuka w'ubwibone ujya utera mu bantu bamwe na bamwe, kavuga ati mvuye kubwiriza Inyarugenge ariko nabahaye abantu bose bari mu bicu n'abazamuye mbatereka ahantu nabibonaga. Ibi bintu biteye ubwoba. Haleluya! Ibi bintu biteye ubwoba, kandi na Yesu ubwe yarabizi. Niyo mpamvu agiye gutandukana n'abigishwa be yababwiye ngo icyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, nibwo muzaba abagabo nyabagabo mubashe kumpamya uhereye Yerusalemu, Yudaya, Samariya no kugera ku mpera y'isi. Yarabizi ko iba atari ibintu byoroshye, na cyane ko Petero wari waravuze ngo murabyibuka Yesu avuga ngo
muraza kunsiga mwenyine muraza kunsiga njenyine yarabibabwiye muri buze kunsiga njenyine mbese hari kigiye kuba mukanya gatoya muraza kunsiga njenyine petero murabyibuka yaravuze ngo nubwo bose bagusiga ijawe bikabagusha ntugira ikibazo njyewe ndahari kugira ngo unabyemere no mu rupfu turaza kuba turi kumwe kandi nakababwire mumbabare munyumve neza petero ibintu yavugaga yumvaga ari byo yari afite inkota yagendanaga siko kuri yes yari afite inkota ebyiri yagendanaga kandi yari umuntu w'umugabo bivuze ngo sinubwa mbere azikoresheje yari azi icyo yibitseho imbaraga zayo ariko yesu ngamwitegereza hari ngo petero we icyakwereka ko ari wowe uri butanga abandi kunyihaka imana iduha imbaraga mwambabare mukaza muri bwanza mukabya akoze ibimana imana iduha imbaraga yesu we bimvuga ndabyumva nge neza hari uburyo yesu yabinyigishijeho imana iduha imbaraga kuba wabwiriza Nyarugenge yose bagakoma amashyi bagatera haleluya impundu zikavuga si ikimenyetso cy'uko uri umunyembaraga turashimira yesu ujye uhagarana natwe turashimira yesu waduhaye umufasha udufasha ibyo tudashoboye mwamumpere icyubahiro udufasha ibyo tudashoboye mubare mumumpere icyubahiro n'abari hejuru turashimira yesu wenyine waduhaye umufasha udufasha akadushoboza ibyo twebwe tudashoboye petero wari kumukwereka arimo kuvuga ngo nubwo ba yohana byaza kubahemuza bakagira ubwoba bagatitira ntugire ikibazo ndahari turi kumwe ntuze kugira ikibazo ariko ari imbere y'umuja murabyibuka yesu bamaze kumwinjiza batangiye kumuhata ibibazo ubwo simvuze uburyo yarengaga bamushushubikana bamukubita arenga petero agira gute ahinguka yesu amwinjije mu nzu bagiye kumuhata ibibazo petero asigaye hehe hanze ngo bamubaze ibibazo avuga ati ubundi umugabo ntagira uwamushinjura mu rubanza murabizi nta n'umugabo afite wamuvuganira kumujabaza petero ngo ariko se wowe ntabwo wari kumwe na yesu ngo petero avuga ngo reka ibyo nibyo uri kuvuga sinzi ibyo ari byo ndaha ndimo ndiyotera uranshakaho iki arongera amubaza ngo ariko mbwize ukuri mu bantu bagendanaga na yesu ntabwo urimo ariko ati ni ukuri rwose ntabwo muzi uwo yesu urimo uvuga ntabwo muzi arongera amubaza ubwa gatatu aravuga ati wimwihakana kuko abagendanye nawe imvugo yabo turayizi n'imvugo yawe ubwayo iragaragaza ko wabanye na yesu aravuga ati nibyo uri kuvuga urwo rurimi sindi kumva ntabwo usobanukiwe ibintu urimo kumbwira uranshakaho iki kubona hari imbeho twese twiyicariye kuri uyu muriro turi kota wandetse nkiyotera uranshakaho iki bibiri avuga ngo inkoko igira gute yesu yari amubwiye ngo inkoko itarabika uraba unyihakanye kangahe gatatu bakozi b'imana bahanuzi bavuga butumwa bashu ba kristo imana iduha imbaraga imana iduha imbaraga yo haleluya imana iduha imbaraga z'iki gihe turimo n'igihe kiri imbere tutazi ibyacyo abo bitagoye mwongere muza muri bikazi tubwire imana ngo mana izi mbaraga turazishaka imana iduhe imbaraga imana iduha imbaraga bitari ibyo yesu turimo tuvuga neza uyu munsi ejo isuzuma ryaza tukamwihakana kababwire kuvuga yesu ubu biraryoshye reka mbabwire biraryoshye kuvuga yesu biraryoshye ese mwe ntimubibona ko kuvuga yesu ubu ngubu biryoshye ntabwo mubibona ko kuvuga yesu biryoshye niba mutazi ko biryoshye reka mbabwire ukuntu biryoshye
higera hariya umudiyakoni yahisaza uri kubyumva aransuhuza mwaramutse neza ngo kandi na ninjye nyine ariko yambwiye ngo mwaramutse neza nitwaramutse neza ngo cyo ngo karibi wacu ntimurakoze cyane ati se uyu munsi mufite gahunda muri buze gutwigisha intego mutambuke tubereke aho mwica kuvuga Yesu ubira ryoshye uri kubyumva neza mutambuke tubereke aho mwica aho nari nicaye ubwabyo nta utashaka kuvuga Yesu muri bibi siko bimeze nta utabikunda nta utabyifuza kwicara muri izi ntebe z'imikara hagati y'abagabo bambaye amakostime nta muntu rwose utakwifuza ko kana niyo mpamvu bitoroshye uyu munsi kumenya uwakwihakana Yesu n'utamwihaka kuko biraryoshye guhagarara kuri aka kantu k'umukara murabona ntaberewe no guhagarara murabona bitaryoshye mwebwe biraryoshye imbere y'izi ndabyo kugatapi kameze gutya biraryoshye ubu navuga ngo niyamamare niyamamare biraryoshye kubivugira aha abo hejuru bandeba abari hano bandeba yewe n'abari mu mahanga bandeba biraryoshye ariko hajemo inkoni bati uwiyemeza kuvuga Yesu turamukubita hakazamo ibintu byo kuba harimo inkoni dufunze amasoko uwitwa ko ari kuvuga izina rya Yesu wese ntiyemere kujya guhaha abari ku mashuri meza abana babo bafite amashuri meza biga babakureyo nibwo twagana nibwo twabona Petero koko azagumana na Yesu nubwo abandi byabahemuza bazahaguma atwambika imbaraga reka babwire atwambika imbaraga zidushoboza kumuhamya muri ibi bihe biryoshye kumuvuga ndetse n'ibihe biri imbere tutazi ibyaho aduha imbaraga aduha imbaraga yo Yesu we tumuhereze icyubahiro aduha imbaraga amagambo twasomye abiyi yongera amaze kuzuka yiyereka abigishwa be harimo amagambo nakunze harimo amagambo abiri n'igikorwa kimwe nakunze amagambo abiri n'igikorwa kimwe nakunze icya mbere nuko azuka yiyeretse abigishwa be ntabwo yazutse kandi byarashobokaga ntiyazutse ngo ave mu gituro ahite azamuka mu ijuru direct ahubwo yarazutse yiyumvamo kubanza kwereka abigishwa be ko yasutse ndaje mushimira icyo gikorwa yakoze haleluya yakoze igikorwa cyari gikenewe mwambaza ngo kuki cyari gikorwa cyari gikenewe iki gikorwa murabyibuka yuko bamaze kumushingura ari mumva ngo bibutse ko yavuze ngo agiye gupfa ahambwe ariko ku munsi wa gatatu ngo azazuka baravuga ngo wa mubeshya atarapfa siko birivuga twibutse ko yavuze ngo mu minsi itatu azazuka none mureke turindishe igituro cyane dushyireho abasirikare badasinzira dushyireho abasirikare bafite intwaro baharinde kugira ngo abigishwa be batazaza nijoro bakamwiba bakagenda babeshya ngo yazutse ngo kuyoba kwa nyuma ngo kukazaruta kwa mbere bibiliya ivuga ngo bashyiraho abarinzi rwose imva ya Yesu barayipfundikira reka vuge mu kinyarwanda cyumvikana kuko vuga ngo baho mu bushishi arabatabyumva barayipfundikira neza umunwa w'igituro ufatanya nacyo ku buryo nta muntu nubwo yaba afite imbaraga zingana gute wabirindura icyo gitare ngo agikureho bumva ntibihagije bashyiraho abarinzi barindisha cya gituro neza ariko bibiliya iravuga ngo igihe kigeze ngo marayika ava mu ijuru abirindura igitare ngo acicaraho ariko abantu bari hano haleluya abirindura igitare acicaraho dukomere Yesu amashyi abirindura igitare abantu bakunda Yesu umwe nyine haleluya abantu bakunda Yesu haleluya abasirikare bahari imbunda bazifite marayika abirindura igitare arahicara ngo bagwe igihumure bamera nk'abapfuye bagwa bubamye Yesu mu bwiza bwe n'icyubahiro cye rwose arahaguruka
aritunganya nta kibazo haleluya aritunganya nta kibazo afite akuramo ibitambaro bari bamuzingazingiyemo harabizinga Yesu yasohotse nk'umwami yasohotse neza arabizinga ikintu cyose mu mwanya wacyo kugira ngo hasige isuku marayika yabirindwe igitara cyicara niyo mpamvu muzasanga Yesu we haleluya n'uburyo ajya dutabara bo ntabwo dutabara nk'udutorokesheje iyo dutabawe n'Imana biragaragara haleluya iyo ari wudutabara ntadutabara nk'udutorokesheje musome ibyakozwe n'intumwa 12 atabara Petero ngo buri buke bakamusohora bakamwica ngo marayika nawe araza abwira Petero ko ngakomanga Petero mu mbavu harambwa ngo byuka n'ingogo ngo akibyuka iminyururu imuvaho iyo ku maboko niyo ku maguru bimuvaho akomana yanjye mana yanjye mana yanjye harambwira ngo mbari inkweto yambara inkweto n'ukuri harambwira ngo fata umwitero wawe ifubike harakonje ifubike ntugire ikibazo n'ijuru rigutabaye yarazi ko buri buke bikarangira ariko ijuru twabyizeho tubona yuko mbere gato yuko haleluya twumvise twagutabara ifata umwitero wawe arawufata arifubika harangije aramubwira ngo nkurikira bagera ku rugi rukibwiriza rugakinguka n'urundi rugakinguka arasohoka duhereze isi icyubahiro Yesu azutse icyo nari kuvuga yiyereka abigishwa be aha twasomye ngo inzugi zari zikinze ariko Yesu uri mwiza kwere ngo inzugi zari zikinze ngo bagiye kubona babona ahagaze hagati muri bo icyo ni igikorwa cyo kubiyereka icyo nababwiye mushimira amagambo abiri nakunze arabwira ngo amahoro abe muri bo sibwo mwayakiriye kwere harabwa ngo amahoro ijambo yasukanye harabwa ngo amahoro abe muri mwebwe aya mahoro turayagendana niyo mpamvu umuntu haburara ariko akuzura umwuka we akumva afite amahoro bakamubwira bati dore jya kwiba kandi inzira zo kwibuga sibanganye imenyetso zihari ariko akavuga ati no ntabwo nakora icyaha nubwo naburaye ariko akumva afite amahoro umuntu akarya ibijumba n'ibishyimbo bitagira umunyu akuzura umwuka wera kumva afite amahoro haleluya amahoro abe muri mwe ijambo rya kabiri ngo abahumekeraho arababwira ngo nimwakire umwuka wera ndagira ngo nibo byizeye ndimo numva impumeko ya Yesu muri riteraniro akira umwuka wera akira umwuka wera ni ikintu gikomeye aho yavuze ikintu gikomeye ariko ati mwakira umwuka wera yaravuze ikintu gikomeye twasomye ijambo ryatubwiye ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira nibwo musaba abagabo nyabagabo mumpamye i Yerusalemu Yudaya yose i Samariya yose no kugera ku mpera y'isi wa Petero wavuze watinya akagira ubwoba imbere y'umuja ariko ngo umwuka wera amaze kumugeramo haleluya uwagize ubwoba imbere y'umuja aratinyuka abatambyi abanditsi abafarisayo abantu bose aratinyuka arahamya ngo buzi umwuka wera bari mu cyumba cyo hejuru ngo abantu baravuga ngo nimunyumvire abo bantu basinzihira Petero ngo wari yumva kwihangana biramunane harimo ati kuko twuzuye umwuka we isezerano ryasohoye none abantu barimo kutwitiranya n'abasi ngo arasohoka ahagarara haleluya ahagarara hirenge harimo ati we ntabwo twasinze nk'uko mubyibwe iyi saha ya gatatu ni mu gitondo nta muntu wabyukiye mu kabari aha turi nta kabari gahari ahubwo ibi ngibi murimo mwumva kandi murimo mubona ibi byahanuwe n'ubuhanuzi yowe ko mu minsi y'imperuka imana izasuka umwuka wayo ku bantu bose ntabwo twasinze ku mwambere imana icyubahiro ntabwo twasinze nk'uko mubyibwira
aramuvuga vuga Yesu aramuvuga aramuvuga sifite umwanya ngo mbivuge byose bibiri yiravuga ngo ngayo magambo yose Petero ahawe n'umwuka kuvuga bakoze ibimana Imana iduha amagambo yo kuvuga atarayo twihimbiye ubwacu amagambo yacu harahagarukira ariko amagambo Imana itanze amagambo ashorewe n'umwuka haleluya ntabwo yinjira mu matwi gusa arapfumura akinjira mu mutima agahindura umu haleluya haleluya kayo magambo bacumita mu mitima baravuga ngo tugire dute arababwira ngo nimwihane ibyaha byanyu umuntu wese ahindukire haleluya umuntu wese ahindukire ihane ibyaha bibiri avuga ngo abantu si ibihumbi bitatu bakira umwami Yesu Imana iduhe imbaraga Imana iduhe izi imbaraga Imana iduhe izi imbaraga hari ibintu tutashobora hari ibintu tutakwishoboza twebwe ubwacu twebwe ubwacu tutakwishoboza keretse imbaraga zima keretse imbaraga z'umwuka wera nizo zabidushoboza Samusoni ubwe mu biro bye n'imyaka ye nuko ameze ntabwo yatanyagura intare ntabwo bishoboka Batista yabivuze iyi imbaraga z'Imana ziturimo hari ibiza kugerageza za mbaraga Imana yashyize muri twebwe ariko iyo ziri muri twebwe ntabwo dutsindwa haleluya iyo ziri muri twebwe ntidushobora gutsindwa imbere y'ibiteye ubwoba imbere y'ibitsinda abandi ntabwo byoroshye ko umuntu usanzwe yica intare ariko imbere y'ibitsinda abandi imbaraga z'Imana zidushoboza gutsinda Samusoni yatanyaguje intare Nambunda atayirashe arwana nayo arayitanyagura arayica yishira hari nihuse yakoze byinshi nihuse ngeraho twaso munsi umwe agiye gusura ngo fiance we asanga ngo baramutegereje niba bararambiwe simbizi ngo bamushingira undi ararakara ngo arakare aragenda afata ingunzu 300 mbabara inkuru iki ngiye gusoza ingunzu 100 ngahe azizirikiranya azihambiranya imirizo ntabwo ibyo ari ibintu bisanzwe ntabwo wafata ingunzu murazumva reka rige dusoma ijambo ukumva ni ibintu byoroshye gufata ingunzu imwe ugafata ingunzu ya kabiri ukazihambiranya imirizo ugafata ingunzu 10 muri kubyumva ariko ushobora guhita wibaza ngo izo ngunzu zo zari zihumirije zari ziri muri koma izo ngunzu hari imbaraga hari haleluya imbaraga z'Imana iyo ziri muri twe hari ibintu duhagarika bigahagarara hari ibintu dutegeka tutanavuze kubera imbaraga ariko haleluya haleluya kubera imbaraga z'Imana ziri muri twe kubera imbaraga ziri muri we ntabwo ari imbaraga akura mu biryo ntabwo ari imbaraga akura mu byo kurya no ntabwo ari uko yakoze siporo zihagije ni imbaraga Imana yaje ibika muri we Imana iguha imbaraga haleluya ni imbaraga ziri muri we kubera igikorwa yiyumvagamo gukora ingunzu zimenya icyo Samusoni ashaka gukora mbere ya Samusoni ingunzu zigabanya amahane imbere yawe ingunzu zigabanya amahane banyamasengesho imbere haleluya imbere yawe ingunzu zigabanya amahane imbere yawe mukozi w'Imana ukihagera ingunzu zigabanye amahane ndavuga imbaraga z'Imana mumpere Imana icyubahiro imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana ntabwo ari iziterura imbaraga z'Imana turazigendana iyo mpamvu Pawulo ngo yajyaga atambuka byonyine n'igicucucucu aho gikoze ngo cyaba kiringaniye n'umurwayi umurwayi agahita akira hari imbaraga z'Imana ziba mubera babari rugira inyota nawe ntuve mu bandi iyi Pentecote ntigusige nta kikoze izi imbaraga nawe zibe muri wowe fata ingunzu Samusoni afata ingunzu arazihambiranya ingunzu ijana hazishyira hari ariko mana mwamhere Imana icyubahiro niba bitabarambiye pa numva Imana yahabwa icyubahiro kuko afata ingunzu ijana zishyira hari ubwo yazihambiranya imirizo murabyumva arazibwira ati mu ntegereze ndaje nzana izindi ngenzi zayo ko murimo mwumva imbaraga z'Imana murimo mwumva imbaraga zitegeka ibintu bikatwumvira haleluya haleluya murimo mwumva imbaraga zihagarika
kibina hano zihagari kibina hano mwaramwibuka wavuze ngo zuba hagarara nawe kwezi hagarara mbanze chogoza abatsi ngunzi jana mu ntegereze ndaje azana izinda razikusanya ati sha nawe wangunzi we ngwino hano ngunzi kaze gutega umurizo kamubwira ibintu byagutontomeye ibintu byaguhahamuye izimbaraga z'Imana zikiza muri wowe uyu mwanya nibitega imirizo haleluya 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 Imana niguha imbaraga zigenda hejuru y'ibyiyita ko bifite imbaraga abantu babyumvishe mutere haleluya Imana niguha imbaraga ziri hejuru y'ibyiyita ibinyembaraga muraza akavuga ati ntuzigera ubya guhera uyu mwanya ugiye kubyara umuroza atimutse kandi adapfuye kugira ngo talazoneka haleluya kugira ngo imbaraga zima sigaraga banyamasengesho nimugasenge nabi uyu muroza ate ngo yantapfe mwimusabira nabi ndabinginze aba barozi mbasabiye imbabazi mwibasabira gupfa nimubasabire kwimuka ahubwo nibaroge mu gitondo baroge ku manywa bavuga ko utazabyara indu yitwite bahari ubyuka umusuhuza uti mwaramutse neza abibone mucaho mu gitondo ugiye kwa muganga ugiye kumuhima kubya muga ati mwaramutse mumaruna rero ubwo turagiye itariki bampaye ni iyi ngiyi n'ukuri tugiye kuzana umwana uzi umukikiye umugore ngo Imana yigaragaje twabonye amaboko y'ima umunyureho umusuhuze azavuga imbaraga sima muragira ngo izi imbaraga z'Imana zikore reka zikore uyu murozi yihane amenye ko hejuru y'imbaraga ze hari imbaraga z'Imana mureke zikore abacuragura bamenye ko hejuru yo gucuragura hari igisirimba kimanura amavuta y'ima baririmbyi gihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo abacuragura bamenye yuko umudiho wacu utajya usiga ubusa niba abacuragura bahitana umuntu agapfa reka umudiho wacu natwe uzajya ukiza abarwayi ariko mwanyikirije haleluya data himbazwe mwambare mugakomera Yesu amashyi ndaneserewe n'ukuri ngunzu 2300 ngo nazihambiranye hari imbaraga izimbaraga ziba no mukanwa sifite umwanya ngo mbivuge we izimbaraga ziba no mukanwa sangambabare mukanywa haleluya izimbaraga ziba mukanwa abanyumvishe mwanyine haleluya izimbaraga ziba mukanwa ntabwo Samusoni yabwiye ingunzu ngo nkurikira rero ngo nkurikira ngo dore hagara ha mungano rekada yiravuze ngo mwese mu ngano z'abafilisitiya ingunzu zumva icyo Samusoni avuze ziro ha mungano z'abafilisitiya zirazitwika zose zirashira akanwa kawe kave mama reka babwire akanwa kawe gatandukane n'amazimwe gatandukane n'amatiku imbaraga ifata ya haleluya imana ifata imbaraga sha izibike mu kanwa ababyakiriye haleluya reka nihute amasaha yanyifashe bibiliya avuga ngo abafilisitiya bararakara amaze gukora ibyo yigira ngo mu isenga y'igitare cya hitamu niko twasomye abafilisitiya bararakara baraza bagota abayuda havuga ati muzanywe n'iki kandi se kuko hari ikibazo dufitanye havuga ati Samusoni yaduhemukiye adutwikiye ingano ntabwo rero turi buze kubagwa amahoro mwese niyo nka turaje tubahitane mwatubabariye koko keretse nimutuzanira Samusoni mbabarira mukozi w'Imana utega amatwi aha hantu nubwo nahasoreza honyine ariko wumve mesaje yawe bibiliya yatubwiye ngo abayuda bari baza aho Samusoni yihishe ariko abafilisitiya ntibaza aho Samusoni yihishe ni mesaje y'abantu bamwe talazona iyo Samusoni arangije akazanani aragenda akishisha mu isenga y'igitare Samusoni yibera mu rutare ariko ndi kuvuga urutare rata Samusoni yibera mu rutare Samusoni banyamwuka mwanyumvise Samusoni yarangije intambara ntabwo ajya mu kabari ntajya mu kabyiniro Samusoni yibera mu gitare mbibutse ko abarozi batamenya ahantu Samusoni yihishe ariko abayuda bagenzi ba Samusoni bo baza aho Samusoni yihishe ndagira reka mvuge mu kinyarwanda kugira ngo mubyumve abaheburayo nibo babyumvaga bonyine ndabyumva abayuda bajyanye na Samusoni ku ifunguro ryera nibo bamenya aho yihishe
abo babanye mu bihe byo gusenga imana ikavuga bum nibo bazaho Samson yihishe vuga ikintu cyatunguye Samson Samson abona abayuda bamusanze mu gitare cya Yetabu ukibona abayuda bagusanze mu gitare wagira ngo hari yerekwa abakisi wagira ngo hari ubuhanuzi bakuzaniye siko bimeze wagira ngo hari ikimana ibagutumye kuri bagenzi bawe wagira ngo hari akaji bakuzaniye ko kunywa guhembuke Samson atungurwa wamba bari ukanyuva ko Imana ikuntumyeho Samson atungurwa no kumva ijambo atari yiteze Imana iko imbaraga z'ikindi gihe kuko ntuzi ibirembara hari uko bimeze aravuga ngo tuzanywe no kukuboha tukakudadira mwari muzingo nuko gushorera niko bakoze ibima sorry niko Samson waruzi ngo nuko gushorera tuzanywe no kukufata tukakuboha tukakudadira tukagushira abanzi bawe tukagushira abafilisti rihose Samson a umenye umenye ubwo ndi kwihuta ibintu ko ndimo ndihuta murabyumva icyampa muri kano kanya izimbaraga z'Imana Imana ishyize muri wowe ukamenya aho zikoreshwa ukamenya igihe izimbaraga zikoreramo ukamenya aho bazikoreshereza Samson yari abizi aravuga ngo nimundahire ko mwebwe ubwa mutari bunsumi mu yandi magambo azimbaraga Imana yashyize muri we ko rizihangana n'abafilisitiya ntabwo rizihangana n'abayuda bagenzi be haleluya umuntu byumvisha tere haleluya haziko imbaraga imana yashize muri we ntabwo rizihangana n'abo bakorana umurimo ntabwo rizihangana n'abo baririmbana ntabwo rizihangana nabo ahubwo nizihangana n'abafilisitiya baramubwira ngo ntabwo turi bukwice baramujyana kandi reka nkubwire imana imbaraga imana yashyize muri wowe yazibikiye uburinzi yashyizeho umutekano urinda izo mbaraga humura kandi ntabwo zizarindwa zonyine uzabyungukiramo imbaraga z'imana yashyize muri wowe zizarindanwa nawe baramushyira abafilisitiya kumva imana yateguye ko aha abafilisitiya baparitse hafi aho hari ubutabazi akasajya k'indogobe akasaya k'indogobe akasa imana yabitse rwose ariko indogobe babura wumve hanuye reka manura kangaka haleluya imana yakubikiye akasaya k'indogobe imana yaka nubwo bagushiriye abanzi bawe ariko irabizi neza yaguhamagaye iyo mwavuganye yabahagaritse hafi y'ubutabazi akicisha abagabo igihumbi aza gukora ikosa ntiyaba maso mudafashizwa nkatwara umwanya kandi nyuma harundi akora ikosa ryo kutaba amaso nk'uko wacu yabivuze asinzira ku bibero bya derira mwumvishe ijambo yavuze tumushukashuke tumenya aho imbaraga ze nyinshi ziva n'icyamuboha agashoboka akamera nk'abandi uko byatangiye byose abeshya agira gute ariko agezaho amena ibanga avuga ibiri mu mutima we byose tujye gusenga Imana ngira ubwoba iyo abantu mwagiye gusenga mukajya gushaka imbaraga mwaza mugapostinga kuri WhatsApp yewe mugaragaza aho imbaraga zanyu ziva Imana iguha ubwenge nari mvuze ngo Imana ibaha ubwenge kandi nari mvuze ngo Imana ibaha ubwenge hisha abafilisitiya ahantu kuri imbaraga hisha abafilisitiya tarazonema hisha abafilisitiya ahantu kuri imbaraga baramwogosha ngo rikunkumura agira ngo ni nk'ubwa mbere ntiyarazi ko imana yamuretse imbaraga zamushizemo ariko asenga isengesho aravuga ati mbabarira umpa imbaraga kakanya agasatsi kari gatangiye kumera imana iramwumva imuha imbaraga bibiliya ivuga ngo abo yishe muri uwo ku iherezo rye baruta abo yishe mu bihe byose mpaguruke dusenge mpaguruke dusenge mpaguruke dusenge
Mana turagushimiye. Izina ryanjye rihimbazwe. Yesu mwiza ushyirwe hejuru. Shyirwa hejuru. Wabonye ko tutazashobora gukora uyu murimo. Dukoresheje ubwenge bwacu. Dukoresheje imbaraga zacu. Uratubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga. Umwuka wera nabamanukira. Nibwo muzabagabo munyabagabo mu mpamye Yerusalemu Yudaya Samariya no kugera ku mpera y'isi. Tugusabye imbaraga kugira ngo tuguhamye aho dutuye ku mashuri twigaho aho dukorera muri iki gihugu cy'u Rwanda imbere y'abarozi imbere y'abakonikoni imbere y'abatarakebwe yo mu bihe by'inzara tuguhamye kandi mu bihe twariye neza tuguhamye twabuze imyambara tuguhamye kandi yanabonetse ntiturengwe ahubwo tuguhamye turagusabye kugira ngo dushobose kuba amaso kugira ngo abanzi bacu batamenye aho imbaraga zacu ziva wadukoresheje iby'ubutwari nibyo ariko turangaye gato mwanzi yatwiba za mbaraga zikatuvamo kandi tuzi ko imbaraga zivuye mumo zimbaraga zawe iyo zivuye mumo atagaciro abamwubahaga bakamwubahuka cyo mpamvu Samusoni zimaze kumushiramo bambwe yavugaga bakikanga bamunogoye mamaso baramwubahuka bamukuramo amaso baramwubahuka bamushyira muri gereza baramwubahuka bamugira umusyi w'ingano zasagutse kuzo yatwikaga duhe imbaraga kandi uzaduhe iherezo ryiza mu minsi wagenye ko tuzamara kuri iyi si tuzayimare dukorana n'izi mbaraga z'umwuka wawe wera haleluya ibyo mbisabiye njyewe bisabye abakozi bawe bisabye umuntu wese uri hano bisabye umuntu wese wabaye muri bihe byo gusenga izi mbaraga zawe zibane nawe mu izina rya Yesu amena tugukomeye amashyi Imana komera Imana amashyi menshi